Cubs kuri YouTube channel yacu. Ndagarutse ntabwo ngiri gutinda kubahereza bya bintu by'ubwenge mu kine bya buri munsi. Ni William Future. Ukimara kugera kuri YouTube rero, uyu munsi ngiye kukubwira amwe mu magambo atatu wavuga akabasha gufungura buri miryango yose iyo mu buzima bwawe. Ari imigishara, ari imigisho yose mu buzima, navuga ngo bya bindi byari byanze, ari uburwayi, ibishoboka byose, ndetse na magambo atatu wabwira Uwiteka cyangwa se wabwira Imana ibintu byawe bikagenda neza. Mbere na mbere niba ukigera kuri YouTube channel yacu, hari ikintu cya mbere basaba, mugomba kubahiriza, mugomba kugenderaho. Ibigomba kuba byagufasha, biragufasha kugira ngo mbere na mbere ugire ubuzima bukwiriye kandi byose bigakondera muri Yesu Kristo. Ariko mbere na mbere, mbere ko mbikubwira, ntabwo nyiri gutinda, mbabwira ko mugomba guhita mukora subscribe niba ukigeraho, niba aribwo bwa mbere ugeze hano, kandi ikindi ugahita ukora kuri like kugira ngo ivide irusheho gufasha abantu benshi, kandi uze gukurikirana nanjye ivideo tuze kwisozanya, kubera kuri buze kunguka ibi bintu bitatu icyarimwe, usanga aribwe na rimwe abantu babatazi. Ibi rero ni imwe muri statement igira imbaraga cyane, kandi bishobora kuba byahindura ubuzima bwawe ku buryo ari interuro zoroshye zishobora kuba zafungura imiryango, zigafungura amahirwe mu buzima bwawe, ndetse nuramuka uzivuze inshuro eshatu imiryango yawe yose, navuga ngo imiryango yawe yose iribashe gufunguka. Birashoboka ko waba uri kwibaza, ese izi statement cyangwa se ibi ngiye kukubwira bisobanuye iki? Ese ni gute byabasha kuba byagufasha? Reka nkubwire izi neruro, ariko mbere na mbere izi neruro cyangwa se aya magambo ngiye kukubwira yose ashoreye imizi, cyangwa se imizi yayo ishoreye bukwizera, kandi ukizera imbaraga z'Imana. Ibi byose ngiye kukubwira n'aya magambo akenshi niho ashinze imizi. Mbere na mbere ugomba guhita utangira kwitondera mbere y'ibindi byose. Kubera ko nk'abantu twese twizera Yesu Kristo, twese turabizi ko imiryango yose dufite n'imiryango yose dufite kuri iyi si yose, imiryango dufite muri ubuzima yose tuyikesha Yesu Kristo, kuko Yesu Kristo niwe muryango w'agakiza kacu. Nk'uko bivuga muri Yohana, Yohana ibice 10 umurongo wa 9 haratubwira ati, ningerembo umuntu ninjira muri njyewe azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko njyeho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo, ndetse ngo zibone bwinshi. Arongera akakubwira ko Yesu ningerembo umuntu ninjira muri njye azakizwa. Nk'uko andiyo uyu murongo bitubwira neza rero, utubwira ko Yesu Kristo niwe rembo, niba ushobora kudufungura imiryango yose dufite twari duhangayikiye, ibyari biduteye ubwoba, ibyari biduhangayikishije. Rero niba ari umuntu ushaka kuzinjira mu muryango, azinjizwamo na Yesu, azabasha gukira, ngo azabasha kwinjira kandi abashe kubona urwuri. Rero nitwizera muri Yesu Kristo, azabasha kudufungura imiryango mbere na mbere y'ubuzima butagira iherezo, ndetse abashe no kuba yaduhereza imigisha itabasha gushira, abundant blessings. Ikindi kintu ugomba kumenya, kandi turabizi ko Imana niyo ubwayo ibasha kuba yaduhereza bya bindi umuntu wese atabasha kuduhereza, ikabasha kutuzigabira ubuzima bwacu. Uko nanone tubisabye muri tubirebye neza, tukanabisoma muri Matayo ibice 7 umurongo wa 7 aragira ati, musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga agakingurirwa. Mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akabuhibuye, cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka? Ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, none so mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza ababimusabye? Uyu ni umurongo bitubwira, mbasomeye kugeza ku murongo wa 11, wanakomeza hasi. Nuko rero hasi ku murongo wa 12 nawe reka mubasubireho mwumve, nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose mube ariko mubagirira namwe, kuko ariyo mategeko n'ibyahanuwe. Ariko hano Uwiteka aranatubwira ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange muzakingurirwa. Rero ni gute twabasha gukomanga tukabasha gukingurirwa? Ni gute naye magambo wavuga ukabasha gusubizwa?
birashoboka ko abari kwibaza no kubwiye ngo namagambo atatu, ariko mbere na mbere ugomba kwitumenya ko mu gihe turi gusenga Imana tugomba kuyisengana kwizera kandi guhozaho, kuko ifungura imiryango ikaduhereza ikadukiza ndetse ikanatugeza kuri breakthrough zacu, iterambere ryacu, ikadufungurira mayira tukabasha kugera ku nzozi zacu. Rero mu gihe tuvuze aya magambo giye kukubwira inshuro eshatu azafungura imiryango, mbere na mbere amagambo tugomba kuvuga twizeye Yesu Kristo. Icyizere cyacu kiri ku Mana no ku masezerano yayo no ku bwiza bwayo. Ibi byose tubivuganye mu mbaraga zo kwizera muri risengesho n'amasezerano w'Iteka dufitiye. Iryo ni isengesho ugomba kuvuga inshuro eshatu, byose bingi ugomba kubikorana kwizera kandi ukizera ku Iteka ari kubwe nawe. Nuramu kuvuza ati nizeye Yesu Kristo, nizeye ubwiza bw'Uwiteka, ukongera ukagira uti nizeye imbaraga z'isengesho kandi n'amasezerano y'Imana. Ibyo bintu nuramu kubikoze ndagira ngo manza nkutere imbaraga nkubwire ngo uzavuga amagambo inshuro eshatu kandi uyavugane avuye ku mutima wawe ndetse kindi uyizeye, maze urebe ngo imiryango iragufungukira, ibyari bikomeye byose bikagufungukira. Ibi nkubwiye byose ni ukuri, uzabivuge bivuye ku mutima. Birashoboka ko byaba ari akazi waba uri gusengera, birashoboka ko yaba ari urukundo uri gusengera cyangwa se umubano waba urimo, birashoboka ko byaba ari uburwayi ufite cyangwa se yaba ari amafaranga ufite, ibibazo by'amafaranga financial breakthrough ushaka kugira ngo ubicemo. Ibyo byaba ari byo byose wizera Imana kandi wizera ko igufite ibintu byiza hazaza izagufungura imiryango, kuko Imana ntabwo ibere kutubabaza. Umva nshuti zanjye, reka twibuke ko nidukorera Imana turabizi neza ko nituyikorera kandi tukayisaba uko bikwiriye izabasha kudukorera ndetse n'ibirenze n'ibyo twasabye, nkuko tubisomye mu gitabo cy'Abefeso ibice 3:20. Haratubwira ati nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Ubwo rero tubasha gusaba twe tugasaba nk'abantu, ariko ikabasha gukora ibirenze ibyo dusaba n'isezerano ryayo. Nkuko yatubwiye ko natwe nk'abana b'abantu ntabwo umwana wacu twe ngo turi babi, ariko iyo dusabye umwana wacu yadusabye tumuhereza ibyiza. Nuko rero nayo Data mu ijuru arabizi ibyo dukeneye, arabizi n'ibyo kuduha. Niko kanya nicyo gihe rero ngo uvuge aya magambo nizere muri Yesu kuko niwe muryango w'agakiza kanjye. Reka kwizera kwawe kose kube kuri muri Yesu, uvuge ngo nizeye mu bwiza bw'Uwiteka n'amasezerano y'Imana. Ibi byose bivuga inshuro eshatu, wizeye bivuye ku mutima wawe udashidikanya, imiryango yawe yose izafunguka. Nabikubwiye imiryango yawe yose izafunguka. Ntugende utajye muri komantere uvuze ati nizeye wowe Mana kandi ni wowe ngumyeho, nizeye ko kandi nizo bwiza bwawe, nizeye ko udahemuka. Amina. Ntugende muri komantere utabishyizemo, maze ngo urebe imiryango yarafunguka. Imana ibahe umugisha kandi ibyo mushaka byose bibaye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Amina.